Murakoze cyane abantu mwese mudukurikiye muri amasaha. Nitwa Emmanuel Musabyimana kandi nkunda iyo murimo kunyumva. Turacyari ku itariki ya 4 ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Bahaye ikaze muri amakuru akomeye cyane agiye kwibanda ku mirongo y'imbere ku rugamba, ku kibuga cy'imirwano gishaje ndetse no ku kibuga cy'imirwano gishyashya ku butaka butegetswe na Perezida Evariste Ndayishimiye. Byagenze biterero ku kibuga cy'indege cyitiriwe Muri. Amakuru ingenzi aravuga ko mudasobwa ziri kuri iki kibuga zose zamaze kwibana bijyanye na virusi yoherejwe muri izi mudasobwa ziri kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Muri. Amakuru rero aravuga ko kino kibuga cy'indege cyamaze kwibana, kimeze nkaho umuntu atunga telefone itarimo simukadi. Tujye kugenda tugaruka kuri amakuru akomeye cyane. Ninde wohereje virusi kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Muri? Amakuru ndayafite imbere yanjye. Ariko kandi abacancuro b'abazungu, ingabo z'Ububirigi, abatekinisiye bari kuri iki kibuga cy'indege bamaze gucanganyukirwa, bafite ubwoba bukomeye cyane yuko baraza kurasirwa kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Muri. Ntujye kure, mufite amakuru akomeye cyane yo kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Muri. Turaza kuva kuri icyo kibuga cy'indege cyitiriwe Muri twerekeze ku butaka butegetswe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi ahitwa Igisangane. Ubu tuvugana abacancuro bagera kuri 20, abatekinisiye, indege zo mu bwoko bwa Chai Hongo yo drone. Ikigo cyari kibitswemo zino ndege zitagira abapilote kimaze gutwikwa n'abarwanyi ba M23 intare za Sarambwe. Ni amakuru akomeye cyane maze kugwaho, kandi mu gihe mu gitondo nababwiye ko hari ibintu bikomeye cyane bigiye kubera Igisangane. Byarangiye abarwanyi ba M23 intare za Sarambwe bagikemuye ikibazo, bamaze kugikemura. Bigenze bite? Bihagaze bite? Amahanga arimo aribaza ibibaye Igisangane, nabo bacanganyukiwe. Ariko kandi ni nyuma yuko Colonel Nanga atangaje ko rwose bagiye kwihaniza Perezida Felix Antoine Tshisekedi, kandi nibiza kuba ngombwa baraza kumusanga i Kinshasa. Hanyuma rero ni nyuma yuko Colonel Nanga, Jean Bertrand Bisimwa, General Sultan Makenga ndetse n'umuvugizi wa M23 intare za Sarambwe bwana Oscar Barinda, Lawrence Kanyuka, aba bose ku nkuta zabo za X bamaze iminsi bavuga ko rwose mu gihe Perezida Felix Antoine Tshisekedi nataza kwemera ibiganiro cyangwa se nataza kwemera ibyo bamusaba, baraza kumusanga i Kinshasa. Byamaze gukomera cyane. Hanyuma rero ingabo zigera ku 2,000 za Tanzania zamaze kwerekeza ahitwa Karemi kujya kurinda Karemi ndetse n'intara ya Tanganyika. Hanyuma rero muraza kumva byinshi bikomeye cyane. Hanyuma rero ndagira ngo mbabwire ko ku mirongo y'imbere ku rugamba muri Kivu y'Amajyepfo ahitwa mu Minembwe ndetse no mu nkengero zaho ivumbi ririmo gutumuka, twirwaneho MRDP M23 intare za Sarambwe bakije umuriro. Ndagira ngo mbabwire ko nizo page mbafitiye by'umwihariko tugiye kugenda turambura. Ariko kandi muraza kunyemerera mbabwire ko ingabo za MONUSCO byemejwe ko zigiye kujya mu mujyi wa Uvira, ariko MONUSCO yatangaje ko itazigera ijya hagati y'abantu barimo kurwana. Yavuze ko itazigera irwana na M23 intare za Sarambwe, ndetse yanavuze ko itazitambika igihe FARDC nayo izaba irimo kurwana na M23 intare za Sarambwe. Turaza kwerekeza mu kibaya cya Ruzizi, ibintu bimeze nabi. Hanyuma rero reka mbabwire ko mu kibaya cya Ruzizi ubu tuvugana hari amakuru avuga ko indege ya drone imaze kugwa hasi cyangwa se imaze gushyirwa hasi. Mu yandi magambo, na M23 intare za Sarambwe yafashe ibyemezo bikomeye cyane. Ariko ku bwanjye ndabona ino ntambara ari intambara ikomeye cyane, kubera ko ni intambara mvuze ko ari intambara yo ku rwego rukomeye cyane. Ntabwo naba nibeshye. Muranyarikira hasi muri comment mumbwire uko mubyumva. Hanyuma rero ni gute na M23 intare za Sarambwe ishobora gufata icyemezo cyo kurasa Gisangane?
basesenguzi abahanga mu by'intambara batangiye kuvuga ko M23 intare za Sarambwe ari umuntu ukomeye. Ndagira ngo unyarikire hasi muri comment umbwire uko ubyumva. Nyemerera urebe kuri ako gakumwe kareba hejuru ukandeho, nurangiza urebe munsi ya video urebe nimba urimo kubona ijambo bita subscribe mu magambo atukura cyangwa se y'umukara, ukandeho uhite ukanda ku kazogera, ubundi tuzajya tubana 5 kuri 5. Nitwa Emmanuel Musabyimana, tugiye kubana muri amakuru akomeye cyane. Mu kanya gato ngiye kubabwira umuntu wohereje virusi ku kibuga cy'indege cyitiriwe Ndadaye. Ntujye kure, ni mu masegonda agera kuri 3 gusa, ubundi tukabana 5 kuri 5. Ikaze. Murakoze cyane, reka turambure aya makuru yacu, ariko munyemerere tuyatangire ku mirongo y'imbere ku rugamba ku butaka butegetswe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ariko mbere ko twinjira ku bibuga by'indege, yaba ikibuga cy'indege cyitiriwe Ndadaye ku butaka bw'u Burundi ndetse no ku kibuga cy'indege cya Gisangani, bigendanye n'amakuru akomeye cyane arimo guturuka kuri ibi bibuga by'indege, munyemerere mbanze ninjire ku mirongo imbere ku rugamba muri Kivu y'Amajyaruguru, muri teritwari ya Rucuro ahakomeje kubera ikotaniro ry'imirwano. Intambara yatangiye mu gitondo cyo ku munsi w'ejo tariki ya 3 ukwezi kwa 2 umwaka wa 2026 kugera aka kanya imirwano imeze nabi hagati y'inyeshyamba za LE04I02I2026 intare za Sarambwe wazalendo FDLR igisirikare cya leta ya Kongo FARDC mu gace bita Kivuma ndetse na Kanyangwahe. Amakuru ingenzi rero aravuga ko kugera aka kanya muri groupement bita Bwito muri teritwari ya Rucuro muri Kivu y'Amajyaruguru harimo guca uwambaye. Amakuru ingenzi rero arimo kugera hano ku isimbi ryacu aragaragaza ko rwose inyeshyamba za wazalendo zahuye n'uruva gusenya, bigeranye n'amakuru akomeye cyane arimo guturuka muri ibi bice. Amakuru rero aravuga ko mu gace ka Mweso by'umwihariko agace gahereye muri teritwari ya Masisi mu nkengero zaho naho harimo kubera urugamba rukomeye cyane. Kuva ku munsi w'ejo kugera aka kanya nta raporo mpamo cyangwa se nta makuru mpamo arimo kugaragaza, yaba ku ruhande rwa leta ya Kinshasa ndetse no ku ruhande rwa wazalendo cyangwa se coalition irwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa yaba yahasize ubuzima. Bane magambo nta mibare fatizo yari yagaragazwa n'impande zombi zihanganye cyangwa se imiryango itabara imbabare ya Croix Rouge. Ariko kandi amakuru ingenzi arimo kugera hano ku isimi ryacu aragaragaza ko kandi na M23 intare za Sarambwe yagerageje gusubiza inyuma ibitero bya coalition irwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa. Iyi ni imirwano kandi yongeye kugaruka yatumye abaturage benshi bava mu byabo. Ishusho kandi iragaragaza yuko bari mu buzima bubi, dore ko bamwe batangiye guhungira mu bihuru, abandi bakingirana mu mazu, abandi bakajya mu nsengero, abandi bakajya mu mashuri, nk'uko amakuru ingenzi arimo guturuka muri ibi bice arimo kugenda abigaragaza. Hanyuma rero muri teritwari ya Karere naho hongeye kubera imirwano ikomeye cyane mu bice bigiye bitandukanye muri groupement bita Simba muri teritwari ya Karere muri Kivu y'Amajyaruguru, nk'uko amakuru ingenzi arimo kugenda abigaragaza. Ni ibitero rero byagabwe ku barwanyi ba LE04I02I2026 intare za Sarambwe mu gace bita Karinga, ariko kandi no mu kandi gace bita Banamurema muri groupement bita Simba. Ni ibitero byaturutse ahitwa Mpeti. Ni munyemerere rero tuve kuri ibi bice cyangwa se tuve kuri aya makuru, ahubwo twerekeze ku makuru akomeye cyane by'umwihariko yibanda ku mirongo imbere ku rugamba ku kibuga cy'imirwano gisanzwe ndetse no ku kibuga cy'imirwano gishyashya ku butaka buyobowe na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo ndetse no ku butaka buyobowe na Perezida Evariste Ndayishimiye. Hanyuma rero ni munyemerere tubanze twerekeze ku mirongo imbere ku rugamba ahitwa Igisangani. Igisangani ibintu byamaze kuzamba cyane, bane mudukurikiye muri amasaha, ibintu byamaze kuzamba cyane ahitwa Igisangani. LE04I02I2026 intare za Sarambwe, LE04I02I2026 intare za Sarambwe. Ibi bintu bamaze gukora nibitaza kubakoraho biraza kubahira. Bigenze bite? Bihagaze bite?
umutwe w'inyeshyamba wa LE04I02I2026 intare za Sarambwe umaze kwemeza ko mu mpera z'icyumweru gishize bagabye igitero simusiga ku kibuga cy'indege cya Gisangani, basenya ikigo gihuriwemo n'ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Abacancuro b'abazungu batwika amadrone mu ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 31 ukwezi kwa mbere umwaka wa 2025. Ariko kandi ku itariki ya mbere ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026 bari mu dukurikiye muri amasaha ibintu byamaze gukomera cyane. Bigenze bite? Bihagaze bite? Igisangani hagabwe ibitero bikomeye cyane mu ijoro ryakeye tariki ya gatatu ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026. Ibintu byamaze gukomera cyane mu ntara ya Chopo. Abarwanyi ba LE04I02I2026 intare za Sarambwe bamaze gushumika drone zigera kuri 37. Abacancuro bagera kuri 20 bose bahita babakarasi. Kinshasa yavuze ko nta muntu n'umwe waguye kuri iki kibuga cy'indege cya Gisangani, ariko amakuru ingenzi arimo guturuka kuri iki kibuga cy'indege cya Gisangani aravuga ko abacancuro bagera kuri 20 bamaze kwasiga ubuzima. Ariko kandi uyu mutwe mu itangazo wasohoye, Lawrence Kanyuka umuvugizi wa LE04I02I2026 intare za Sarambwe yamaze kwemeza ko aribo bagabye ibitero ku kibuga cy'indege cya Gisangani. Hanyuma rero indege zitagira abapilote zirashwanyagurika ku buryo bukomeye. Yagize ati LE04I02I2026 iramenyesha rubanda ko hagati yo kuwa gatandatu tariki ya 31 no ku cyumweru tariki ya mbere Gashyantare umwaka wa 2026 twasenye ibigo by'inkozi z'amabi bateguriragamo drone kugira ngo baze kugaba ibitero mu birindiro byacu. Ati twabishenye turabishwanyaguza. Yavuze ko kandi icyo gikorwa cyageze ku ntego kandi bakigabye uko babyifuzaga. Yavuze ati twarashwanyaguje ikigo cyari kirimo drone LE04I02I2026. Yavuze ko kandi nyuma y'uko igisirikare cya leta ya Kongo FARDC bagabaga ibitero ku barwanyi ba LE04I02I2026 intare za Sarambwe muri teritwari ya Masisi, wari Karere, Rucuro, Rubero, Karehe, Mwenga na Minembwe. Ati ibi birindiro byose twabishwanyaguje. LE04I02I2026 yavuze ko gusenya kiriya kigo byakurikiwe n'amatangazo menshi yagiye isohora yamagana ubwicanyi ubutegetsi bwa Kinshasa bukorera abaturage, gusa bikangiza bimwe bigiye bitandukanye mu bikorwa remezo, amazu y'abaturage. Uyu mutwe kandi wongeye gushimangira ko utazigera na rimwe urebera mu gihe abaturage bashinzwe kurinda barimo kwicwa n'izi drone. Yavuze ko kandi ahandi hose bari bushyire ikigo cya gisirikare cyangwa se ikigo gishyirwamo izi drone nacyo baragishwanyaguza. LE04I02I2026 yasabye kandi ko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariyo ifitemo amahitamo y'intambara cyangwa se amahoro. Lawrence Kanyuka yagize ati ni amahitamo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yaba amahoro n'intambara, ati byose turabyiteguye. LE04I02I2026 yasabye kandi leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kureka kugira ahandi ishinza kiriya gitero kuko ariyo yatangije intambara. Ati LE04I02I2026 iravuga ko aho kugira ngo bashinze u Rwanda, ati nitwe twagabye ibitero hariya Igisangani kandi twiteguye guhana uwo ari we wese
twiteguye guhana uwo ari we wese uzagaba ibitero ku baturage. Ati kandi nyuma y'ibi bitero muraza kubyutsa umutwe mugaba ibitero cyangwa se mushaka kwihimura, muraza gukubitwa n'umugabo mutazi. We ni LE04I02I2026. Ndimo ndabisoma uko yabyanditse. Na FCM23 yasabye kandi leta ya Kinshasa kureka kugira ahandi ishinza kira gitero kuko yo yakigabye ndetse ikabikorera muri Gisangani ndetse yifashishijwe ibikoresho by'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatawe ku kibuga cy'indege cya Goma ndetse na Kavumu ubwo bahungaga. We ni LE04I02I2026. Hanyuma rero reka twerekeze ku kibuga cy'indege cya Bujumbura. Ibintu birimo kubera i Bujumbura birashekeje cyane. Ibintu birimo kubera i Bujumbura birashekeje cyane. Mbere ko wenda tugaruka ku yandi makuru akomeye cyane arimo guturuka mu gihugu kiyobowe n'uwo bita Salva Kiir, yirukanye abakozi bose bo mu biro bye abahora guha imirimo abantu bapfuye. Turaza kubigarukaho wenda mu kanya gato kari buze. Ku kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye hari ibintu bishekeje cyane. Hari abatekinisiye baturutse mu gihugu cy'Ububiligi, hari abasirikare barinze kino kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye, hari abatekinisiye b'u Burundi, hari abasirikare b'u Burundi bafite ubwoba bukomeye cyane yuko bashobora kuza kugabwaho ibitero n'ibisasu. Byagenze bite rero? Ni ukuvuga ngo mudasobwa zose ziri kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye zibanye, zimeze nkaho umuntu ashobora kuba afite telefone itarimo simukadi. Muri aka kanya bikorere ubugenzuzi, fata telefone yawe ukuremo simukadi, hanyuma urebe yuko hari umuntu uri buguhamagara. Mu yandi magambo, telefone itarimo simukadi nta kintu yaba ikumariye. Aka kanya rero mudasobwa cyangwa se amakompiyuta yose ari kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye yibanye. Mu yandi magambo, hari amakuru mfite avuga ko izi mudasobwa hoherejwemo virusi yatumye izi mudasobwa zibana. Hanyuma rero ubu tuvugana rero, leta y'u Burundi irimo gushinja u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo igashinja u Rwanda yuko u Rwanda ari rwo rwagabye ibitero igisangana. Ubu tuvugana na FCM23 imaze gutanga umucyo, ivuga ko u Rwanda rurengana ahubwo ari bo bagabye ibitero igisangana. Ati nimugire undi muntu n'umwe mushinza yuko yabagabyeho ibitero. Aka kantu mukumve neza. Ati nimugire umuntu n'umwe mushinza yuko yabagabyeho ibitero. Ati ni twebwe na FCM23 intare za Salamu. Aka kanya rero abasesenguzi barimo kuvuga ko M23 intare za Salamu yateguye ibitero ku bibuga by'indege birimo guhagurukiraho amadrone kugira ngo bajye kugaba ibitero mu baturage by'umwihariko bo mu Minembwe ndetse n'ahandi henshi yagiye atandukanye. Hanyuma rero abasesenguzi barimo kuvuga ko kubera yuko ku butaka bw'u Burundi ari mu kindi gihugu kandi byagaragara nabi, na FCM23 yakoresheje ubuhanga ifata virusi iyohereza muri za mudasobwa zigenzura kiriya kibuga cy'indege kandi zinagenzura amadrone ari kuri kiriya kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye. Murabizi neza ko umuntu ashobora kukohereza virusi muri telefone yawe igahita izima. Hanyuma naho ku kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye cyamaze kwibana. Uzarebe iyo ufite telefone yawe ya touch, wenda yaruzuyemo ibintu byinshi, ushobora kuzamura ukozamo urutoki bikanga, wayifunga bikanga, wayifungura bikanga, bikaba ngombwa ko ukuramo batiri cyangwa se ugashyira umutekinisiye kugira ngo agukuremo batiri hanyuma wongere uyatse bundi bushyashya. Aka kanya rero amakuru arimo guturuka ku kibuga cy'indege cyitiriwe Marikero Ndadaye, mudasobwa zose zirimo virusi
zirimo virusi. Ubu hari abantu baba barimo kuvuga bati bwana munyamakuru, ibyo bintu ni ibiki, wabibwiwe n'iki? Ikimenyetso cya mbere, hari indege yaturutse i Paris mu Bufaransa izanye abaturage hano mu gihugu cy'u Burundi, ica ahitwa i Buruseli, iva i Buruseli iza ku kibuga cya Entebbe mu gihugu cya Uganda, iza hano mu gihugu cy'u Burundi. Iyo ndege byanze yaguye ku kibuga cy'indege kiri muri Tanzania. Abantu mu byumve neza, icyo ni ikimenyetso cya mbere. Icya kabiri, indege za Rwandair zaturutse ku kibuga cy'indege cya Kanombe zijyanye abagenzi hariya ku kibuga cy'indege cyitiriwe Muri. Izo ndege ebyiri zarahageze, zibona muri system cyangwa se GPS, zibona yuko ziri muri danger niziramuka ziguye kuri icyo kibuga cy'indege cya Bujumbura cyitiriwe Muri, zirahita ziba umuyonga cyangwa se zirahita zitwikwa. Zifata icyemezo zisubira hehe? I Kigali, nk'uko amakuru ingenzi arimo kugenda abivuga. Kandi navugaga niba hari umuntu wari muri izi ndege akaba arimo kutwumva, yaca impaka akatwandikira hasi muri komenti akatubwira ngo bwana munyamakuru, amakuru koko muzi kuyacukumbura cyangwa se muzi kuyashaka. Hanyuma rero kandi nanone nagira ngo nsabe umuntu waba uri kuri iki kibuga cy'indege cya Bujumbura abwire abadukurikiye by'umwihariko hano munsi muri komenti, atubwire uko bimeze muri aka kanya. Ariko kandi nanone bari mudukurikiye muri amasaha, reka mbabwire ko ibintu bikomeje kuzamba kuri iki kibuga cy'indege cyitiriwe Muri, nako kandi mu gihugu cyo Burundi ibintu byamaze kuzamba cyane. Hari abanyamurenge bakomeje gufatwa by'umwihariko bakurwa mu nkambi ziri mu Kibitoki, aho amakuru ingenzi arimo kuvuga ko aba banyamurenge b'abasore barimo gushimutwa. Amakuru rero akavuga ko ari abanyamurenge bagiye batangwaho amazina by'umwihariko bahungiye hano muri izi nkambi baturutse muri Gumino, ariko kandi bikavugwa ko hari n'abandi baturage cyangwa se abandi banyamurenge b'abasore barimo kugenda bakurwa mo hano bigendanye n'amakuru arimo guturuka mu nkambi zigiye zitandukanye, aho barimo kugenda bashinjwa kuba intasi cyangwa se ibyitso by'abarwanyi batwirwaneho MRDP ma 23 intare za Sarambwe. Amakuru ingenzi rero arimo guturuka mu gihugu cyo Burundi, ibintu bikomeje kuzamba by'umwihariko mu nkambi z'impunzi z'abanyekongo bari ku butaka bw'u Burundi. Andi makuru rero aravuga ko kandi hari abaturage b'abakongomani barimo kwicwa n'indwara, dore ko kugera aka kanya harimo kubarurwa abagera kuri 430 bamaze gupfira ahitwa mu ntara ya Uhumuza, nk'uko amakuru ingenzi arimo kugenda abigaragaza. Hanyuma rero tugiye kuya makuru by'umwihariko ariko nayo ari hano mu karere kibiaga bigari. Reka tubabwire ko umunyapolitike hano ku butaka bwa Uganda uwo bita Bobi Wine yamaze guhungira mu gihugu kimwe cya hano mu karere kibiaga bigari cyangwa se mu burasirazuba bwa Afurika. Ubuyobozi bw'abatavuga rumwe n'ubutegetsi bwa Uganda by'umwihariko uwo bita Bobi Wine Kyagulanyi, uzwi ku izina rya Bobi Wine. Uyu mugabo biravugwa ko yavuye mu gihugu cya Uganda agahita ahungira mu gihugu cyo muri Afurika y'Uburasirazuba, nk'uko amakuru ingenzi arimo kugenda abigaragaza. Umwe mu bayobozi yagize ati, ayo ni amakuru turimo kubona ubu. Yavuye muri Uganda yamaze kwerekera. Amakuru rero aravuga ko uku guhunga kwe kuje nyuma y'uko Kyagulanyi yatangaje ko yagiye mu bwihisho kuva tariki ya 16 ukwezi kwa mbere umwaka wa 2026. Hanyuma rero reka tugaruka ku makuru akomeye cyane arimo guturuka muri Sudani y'Epfo. Perezida Salva Kiir, perezida wa Repubulika Salva Kiir, perezida wa Sudani y'Epfo Salva Kiir wa Sudani y'Epfo yirukanye abakozi babiri bakomeye cyane mu biro bye, abahora kuba barahaye akazi inshingano abantu bapfuye. Bari mudukurikiye, aba bantu bahawe inshingano bagahembwa ariko batakiriho.
kwa kabiri tariki ya 3 ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2026 nibwo uyu mugabo yirukanye aba bagabo abaziza ko bahaye akazi abantu babiri nyamara barapfuye. Aya ni amakuru akomeye cyane turaza kugenda tugaruka by'umwihariko mu kiganiro cyacu kiri buze, ahubwo reka nshimire abantu mwese akoze cyane. Turaza kugenda tugaruka kuri aya makuru by'umwihariko yibanda mu karere kibiaga bigari. Nitwa Emmanuel Musabyimana, mukomeze kugira ibihe byiza.